Urugendo mu by’ukuri rwatubereye rwiza cyane nta insida nyinshi zigeze ziba nk’uko mubizi umutekano wari wose hanyuma twanarushijeho kwegera abatugana tubaha serivisi zacu ari nako tubashishikariza gukoresha akanyenyeri ijana na mirongo ine na karindwi twabanye cyane nshimiye abo twari kumwe bose cyane cyane igihe by'umwihariko kubera ko twagendanye ari namwe kandi mwakomeje kugenda mushikariza abatugana gukoresha ikoranabuhanga ryacu n'ibyishimo rero nk'uko dukomeza kubikora duhemba bamwe mu bahatanwa umutoya ni gahunda tuzanakomeza kandi ntabwo tuyagarikira hano bijyanye na gahunda y'igihugu ya Visit Rwanda duhora dushyigikira ari nabyo kandi natwe dushikariza urubyiruko kugira ngo rwitabire siporo rugire ubuzima bwiza nigo Rwanda rw'ejo ari nako kandi bitabira Prime Insurance bakaza tukaba service by'umwihariko ngira ngo iki cyumweru nk'uko mwabibonye twarushijeho gushyigikira abaduhagarariye hirya no hino mu gihugu ari nako tugenda dusura aho bakorera rimwe na rimwe tukanahura ndetse n'abafatabuguzi hirya no hino mu gihugu kugeza ubu serivisi zacu ziracyashimwa cyane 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 mu bijyanye burya icyangombwa si ukugura gusa ubwishingizi ahubwo igihe bya byago byaje utabarwa gute Prime Insurance rero irazwi ko muri icyo gikorwa rwose iyo umuntu watuganye agize ikibazo tumutabara byihuse cyane ndetse rimwe na rimwe iyo ibyangombwa byose biri mu nzira ni umunsi umwe gusa tukaba twishyuye claim yawe mu gihe icyo aricyo cyose wagize ikibazo ibyo rero ni zimwe mu feedback twabonye indi feedback twabonye nuko iri koranabuhanga tugenda dushikariza abantu batari babimenya neza tuzakomeza rero dufatanye namwe kugira ngo dukomeze dushishikariza abanyarwanda gukurikira ikoranabuhanga twabashyiriyeho dore ko leta nishyurwa nta kibazo gihari ntago rero bihagarikira gusa kuri Tour du Rwanda iyi ni kampanye tuzakomeza gushishikariza abatugana bose ndetse n'abifuza kutugana ko bakomeza gukorana natwe kandi bitari ngombwa yuko baza gutonda imirongo iwacu urakoze cyane